Rwanda tuzabishobora. None tubikore gute? Inzara yaratwishe, none kubona tuzabigenza. Akorera aho twabana hasi twaba twabura ibiryo gute? Ntabwo dushobora kumva twiyarangira abana b'abasore, ntabwo turabura ibyo kurya. Inzara imeze nabi. Ubu se uri kubona wagira nabyaye? Imihanda zaranze, man. Nyine manzi wagira nabyaye. Twazashaka n'ugundi muhanda, wenda tugahindura n'ugundi Ariko muhanda. Ubwo nta byo kurya bagamo, twaje no kugura hirya, reba ira hirya niho tuzaje ahubwo. Aha twaje gusyaganira hirya, byose twasyaga. Yeee, abo ngibyo ahubwo ni kuvuga gutera kandi niko turaje. Imana y'umukobwa Nyamukobwa, nyamukobwa, waduha kuyo wasyaga. Ngo? Waduha kuyo wasyaga. Amaki? Ibyo wasyaga. Wowe umuntu ari kubaza ku byo basaza nyine, ubwo nawe nyine niba ari icyo babonye nyine, ubwo turabira. Hari amafaranga mwana? Nyine we turabizi nyine, wowe kubera nawe uba uri gucaracara no mu muhanda nyine, natwe ukaba turi gucaracara mu muhanda, wenda wowe waba wararonse, twe twararaye. Ubwo ariko ubwo afite ikintu, mana. Nanje nta kintu ndi, ubwo si uri kubona ndi Ubona mu ko ari muhanda. n'umusitari nyine. Tumeze two kubona. Reba imyenda zansazira wakuri bundi nyerekana agacika kure yigeze gacika. Nta nubwo wamenya ko uri. Sha waturabera natwe wenda turonka ko tuzakurabira. Naje muhumura utuntu utwo naraye niba. Yasaka umuntu wibaga ameze nkawe, turi kubona n'amafaranga ngo wenda niyo nje niba nkubita n'ijana na Inzara dufite. None iyo nzara irandeba. Bisira ukuntu icyo gifu cyawe kimeze ko nje wagira nabyaye. Naje muramanza mwatekereza. Umuntu ari kubwira atatekereje. Gusa uzi aya masambu yose gari hano, reba imyumbati, ibijumba biraza. Ibijumba dore wese wo kubona byeze. Nibwo babihinga bijya kumara. Umushoro wahabona. Nta n'umuzigo gwa kirazira. None ubwo mubonye ko ari ibyo mugiye gutura ibibazo byanyu? Ubwo tubonye wowe wambaye neza. None se abantu bose bambaye neza niko bafite amafaranga? Gusa wakwambara neza ubu waba wabura ukambara neza. Tukuzi kera ntabwo ariko tukuzi. None ibintu birahinduka. Ntabwo waba wambaye ipantaro Kera nziza. twarakubonaga mu muhanda, twaranasangiraga, none Ariko se Uko namwe byabagendeye. Iyo umuntu amaze gukira ntabwo yibukaga abantu babanye. Ubu uri kuvuga kuva mwanjye ngira ngo kandi Oya, ntabwo ari uduhaye njye ndi gusaba n'ijana nibe gusa njye cyo kwigendera. Muri kureba ishuri ryarananiye ni ukwirirwa n'ubungabunga. Nyine bajyana kunaniye uzi ko uri kutubona gutya. Mwihangane rero, ntacyo nta mafaranga. Yewe buriya unyihare n'ijana nazigwariza kera. Mbasanze hano nyine muguma ngaha hatagira umwana wera. Twakoze se iki kandi twe? Mugihe nanjye mugiye kurwana nanjye se. Aha turarwana. Oya nawe uje urugu nawe uje nabi. Hasi nyine. Cyangwa nawe ni mari. Hasi mbanze mbabona. Hasi mbabona. Wasanga igiye kuturana. Hasi. Twicare hasi, twicare hasi araduha. Hasi hasi wowe. Cureka nyine cyo nicare nyine. Yigize ingegera hano. Mumaze iminsi muri kunkwepa. Yamumbwiye. Kubera iki mutakijya ku ishuri? Dushagaye ku ishuri. Siko nuko numva ufite ntuze ko numva ufite. Reba Uzi yuko ukuntu aya yewe ndababwiye, ndababajije kubera iki mutakijya ku ishuri? Jewe mvuye Kigora nawe urareka ari saa 8 natashe saa 6. Saa 8 ibi birenge byakarabye ibi ngibi. Ego mana yanjye, ubu si ukuguru kwa gutakarabye Uheruka koko? no koga. Ego mama. Hanyuma Rero wowe bimeze bite? Yoza ariko. Jewe nigaga ikigoroba, igitondo nkasiba. Ikigoroba. Hanyuma wowe turi saa ngahe? Iki ni ikigoroba cyangwa ni igitondo? Ni igitondo. Sasa niba ari igitondo, saa 11 za nimugoroba ibintu ku gitondo gute? Nawe ngaho mbwira wowe usa ubundi wabagaye ko ntari ngwerutse. Wabaga he wowe ko mbona umeze nk'aho wabaye marine z'i Kigali Ari byagenze? kutubaza byiciwe ni umuyobozi koko. Mwamwihorera se ubundi? Ariko sha ko numva ufite ikiburi cyinshi cyane bimeze bite? Ubwo mana yanjye uncira ugutwi ubwo twaje koko. Mureke. Urazi? Wande kuri zugutwi. Urazi? Ha. Uranzi wowe? Abari gukinisha buriya ntabwo abazi. Uruzi umuntu ugukinisha uwo ari we? Hari umuntu yakora Bashyiremo ibiti se. agahita amubaga. Nanjye bashyiremo ibiti. Buri mudugudu si Uje ukuntu ko ututaza akavuga. None nta n'ubwo Umuntu muzi. inzara yenda kumwica. Ah, ndumva rero mwabemeje ngende umudugudu wahanganye wa Mutananzi, ngenda bazi mwese iwanyu, ndabazi mwese. Njyewe ndi uwahe? Mwarananira. Nyine njyewe ndi uwahe? Ubwo bwa mbere wambona. Ntabwo nibwo nakubona ariko. Gabanyije kuri wowe. Wakosowe mwa ariko rero buriya mana yanjye umuntu yihanganiraga abantu Uhaguruka ukamwisuma ariko wowe ukamwisuma. Tuza se nawe. Jewe Tuza wowe. ubu ngubu twakwikora tukamujugunyira mu bitoki. Haguruka umujugunyayo. Yongera aboreho ibyo tukujugunya mu bitoki. Eh, wowe ujugunya mu rutoki. Umva rero njo ibintu njya kukwereka ngo ongera uyu muti none Ujugunya ongera mu rutoki wowe. ongera ongera ubona nkwereke ongera Ujugunya mu rutoki. ongera nkwereke. Kajuri wahaguruka ukamukubita Uzi ikintu nshinzwe? Bati wagira vuba. Uzi ikintu nshinzwe? Twongere tudukore. Ntacyo nzi none. Ikintu nshinzwe murakizi? Ntacyo nzi. Eh, Ntacyo nzi sha ndakora. Mwubame hasi noneho mbahane. Sha ntabwo nakubama hasi. Twakwibye se. Niyo waza urasuka. Nawe. Natwe twese. Bajya kuri mudugudu. Niyo waza urasuka Ariko kuko ntabwo nawe nakuryamira hasi. Eh, kanze mpamagare nyine baze babapakire babatware. Amagara. Twese Njye nzi ko nta muntu wankura. usi wadukura hano. Umuntu afunzwe. Amahane mufite. Umuntu afunzwe inshuro 100 wowe uri kumuzana wowe ngo afungwe inshuro imwe. Gereza se nibi. Nta n'icyo twago ni utwo duhungure njyewe ngubu nuriye nta n'ikibazo ko n'inzara wenda yenda no Mwihorere muri muri iyo utwo duhungure waba unsayidi yaho mu Bivuze ngo mwanya wacu. mwarananiranye mwamaze kwiheba nyine nta kintu na kimwe cya Ndi kubwira ngo bama ntabwo mufite mbese nanjye umva bama utwo duhungure nanjye waguna umva waba unkoreye cyane. A few moments later. Mbega ko uri kudushorera nk'inka. Inka nizo bashoreraga ntabwo umuntu ushobora gushorera. Muraza kunsobanukira. Tukihorera Turagusobanurira. Muransobanukira. Ngaho mwicara ngaha, mwicara ngaha. Yinjiye kanza nicaye hariya. Kandi urimo ukomeza Ndicara kumfungura umutwe. Ndabakubita. Muranyuma. Waba ujyana abantu uruzi ukuntu mu gifu hameze. Okay, reka nkwibwire rero ngewe. Nihorere. Ngende umudugudu. Niba utari unabizi ubimenye. Niyo mpamvu mbafashe kuko nsanzwe mbazi. Ubwo mudugudu yaje gukemura ikibazo nuko abanza agagikemura aza agahitonda ariko ubaza neza uri None gukubita abantu. aha sasa reka hariho nibanda. Urashaka kunyigisha ukuntu nzajya nkemura ibibazo byawe. Ntabikwigisha ariko ahubwo njyewe mujya kure. Mbwira ukuntu babikemura. Noneho ni mudugudu wacu wo mu mujyi. Njye bano ndabakuriye. Inzererezi ibintu Niyo mpamvu Ariko ngomba umuntu ari kubavugira. kutumenyera. Ngomba kubavugira. Urashaka no kunkubita. Uyu mukobwa nawe yaje mu barara. Ibirara ni ibyo byayo. Ceceka wowe ceceka. Uyu nguyu ni cya gihe wa wundi twafatiye muri bya rutoki ari kurira kuri ya nsina. Ariko iyi magana ugeze ku mufutano mubi Ko buriya ubona mutasaza kureba bakubita n'icyuma. Mwese barabazi. Ubundi njye Barabazi mwigize ibihazi muhari. Bwa mudugudu twakomeje mu bintu uyu batamuzi. Uzi ko ibi byana byashaka ubwo kunkubita. rero maturi yakoranwa ahantu hose ni maturi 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 ahantu hose maturi maturi ngo yibwe ngo yagize ute mbese ibintu byose ni maturi muzamurabishira. Iyo abona amufatiye mu binyomoro byacu. Uyu muntu abihoreye rero muramutoba. Uriyo ugiye gukugana yagiye umuntu ajya kuta. Mumaze kugira amadosiye menshi hano muri uyu mudugudu. Kwa tate kwa mukecuru Dore abandi bana niyo bagurukanye mu gikari bamwirukanye. Yuriraga n'ibipangu yaturamuye. Yari ari kunyura mu idirisha. Noneho ndabifashe byashatse kunkubita wowe. Reka mbabyire mwatujana muri gereza ni nko mu rugo. Ariko uyu Wenda igihano cya danje muraduha n'ubu. Eh, ubundi ukumva warakutse ubu muri abayobozi. warakuze. Dore uyu bari kure nk'uraducika. Rego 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 rego. Uzi amahane bafite. Ukora amahane bafite. Nanjye nabo umugabo abanyirenge. Nose kambaze bano bana ko muvuye ku ishuri. Ngo nawe. Reba we yuriraga n'ibipangu biranamuza. Nawe wazi. Kubita mudugudu Ariko buriya Hagarara aho muzehe. Ntabwo ureba ibyabaye. Ntabwo ureba ibyabaye ko ba bana bajya baturira ibipangu. Nabifashe bya Nawe ubona na mudugudu ese urwana musuhuza. Oya rero muri kunyerereza. Ubu nari njyanye abana ku ishuri Nanjye kugira ngo mvuyeyo. mbishyurire minerivare. Nanjye mvuyeyo, ubwo urambaza nyuma na mudugudu. Ahubwo mbwira, diregiteri umubonye ariyo? Namubonye, Mawuzi. kwishyura nta kibazo. Ntabwo. Umva, ariko dore Ntabwo wambonye, mudugudu, dore Mawuzi. nguriya umanza wumve ikibazo cye. Nyakubahwa, nyakubahwa. Dore bya byana byamazeho amahoro, ngibi nabifashe. Uzanje uranze. Aba bana. Mwamwe ngo byarabazengeye. Babaze bano bagenzi babo nibo. Urumva mudugu, umva amakosa yose nawe niba naramufatiye mu rutoki iwanjye, uyu tukaba twaramubonye yurira igipangu, aba bana nabo bakaba bavuga ati twarababonye. Ingafate mu rutoki. Icara wawe. Ingafate mu rutoki. Abatwara babonye. Uriya yitwa Maturi, uyu nguyu w'umudugudu, uyu Maturi. Uyu ejo bundi umugore yari avuye kwa muganga, avuye gukingiza uruhinja, bakimusamuje ibaga. Barambwiye ngo cyarabiyogoye. Iki nicyo Cyamusamuje isakoshi kiriro. Cyarabiyogoye. Kigeze imbere gisangamo bya bintu harya babinda umwana. Uzi ikintu ngiye kubikorera rero, ibi byana? Navuga iki? Ibi byana ngiye kubimanura kuri polisi. Ni ukubimanura Sinababwiye. iki cyo Kuri cyarakuye. polisi nibo baratanga igisubizo. Wenda nimutwica. Igice rero n'uduhene tw'abandi kirajyaga kikunda kikigenda. Niyo mpamvu Mfite ikibazo cy'amatsiko. Urabona aba bana bari kukurwanya ari batatu, urabagezayo cyangwa Niyo mpamvu. abacu tubohereze? Mawe uzihangana, azajya kwishyura ejo ku ishuri. Mwaka murabimfasha kugira ngo bitaza gutoroka. Aze Polisi niyo dufatanye irabikemura. abana bacu tubohereze bajye mu rugo. Amahame. Noneho tugire gute, dufatanye kubajyana kuri Yewe, polisi. nakubwiye uduhungure turajya. Abana mubohereze mu rugo, hanyuma mumfashe turi Bamenyereye. Hanyuma nitugera kuri polisi, Muzamuke bazaza kubishyurira ibiziga ejo. bifite rirabishyiramo. Ugiye kuba ukoze n'ubusa, nta nubwo nemeruka n'ibijyo ubu agahungura ndagatabira neza nishimye. N'agasozi. Ibyo byose nugerayo uraza kubyumva. Jewe maturi ubwo ndambonye igihungure. Ngaho muhaguruke tugenda, muhaguruke. Bihorere, murakoze aho. Haguruka tugenda, haguruka. Wowe Badufunga tuva. Ariko buriya mumenye ko ngwaye. Haguruka, haguruka, haguruka. Ratihagurukira twegerane. Mugende mwabifashe bino bijura. Uzi igihe kiri kurya bakujyana mu duka. Aha.